Nyakugarama mu irimbi we, nyakugarama mu ntozi we, hano uragaramika nde wishimye? Ntabwo ujya. Urajyamo cyangwa urasigara? Ubwiza ukuri, ngewe tubanze twumvikane. Cyane, nimba usigara, sigara mwana, jyamo. Arajyamo. Jyamo twigire, nimba usigara nasigara, nimba sigara. Akababwiza ukuri, bitewe n'ukuntu umukobwa ateye nk'imirimbiri, ngenda mu 1000 cyonyine, ntabwo narenza kabisa. Ahubwo uyu nguyu ngenda amuha 2000 nabura kurengereza. Uraba utagira n'inyara ngo uragira irongora, nta n'isoni. Kandi ndabona mutari sérieux mwebwe. Umva, ubona ibi bigofero wambaye wagira ngo ntabwo. Abakene na discipline mu imodoka ntabwo yinjira. Umva, agiye babwira umukobwa utanyara nanjye inyuma. Ye kwa chini kwa musi wajye genda ura. Ariko wowe wagira ngo wakuyemo inda. Ubwo muri batatu muraduha. Wakuyemo inda, ntabwo wowe nta nubwo wanjya hejuru, nabwo nakujya hejuru agacupa. Umva, twahageze. Modoka ni Aho nize kuri Mu kigo. Wowe gabanya akavuyo, akavuyo kenshi ntabwo bigende muri iyi modoka. Umva, cyangwa byuzuye. Wewe tugende. Umva, imodoka byabaye ase ko mwese kumwenda kwa shoferi bite byayo, umukobwa utanyara nanjye inyuma. Umva se, mwagabanyije akavuyo mukajya mu modoka tukagenda. Dore twigendere abana. Umva se, wowe sohoka mu modoka n'umunsi ugira utwara imodoka. Uvuze? Sohoka nugira utwara imodoka uyu munsi. Uvuze? Ndavuze ngo sohoka mu modoka vuba vuba muberanye. Gutukana se mana. Abakene na discipline mu gihe imodoka ntabwo yinjira. Ndavuze Inzoga zawe, inzoga zawe. Imodoka ntabwo ugomba Umva se, kuyitwara. mujye mu modoka mwe, genda sha wowe, nta n'umwe imodoka yanjye. Ntabwo ushobora kumureka wowe. Kandi abakene nta Ntabwo discipline mu ushobora kigo. kumureka, genda jya ku modoka. Umva. Genda. Tugende, mureke niyo cakarafu. Reka dore imodoka. Umva se. Genda uyizane unyitware. Ntangara gato. Aho se? Ese kudafungura imodoka ngo tugende? Ngaho. Kandi ndabona mutari sérieux mwebwe. Umva, ubona ibi bigofero wambaye wagira ngo ntabwo. Umva se, mwijemo namwe kurumva nta bintu by'akavuyo kandi hano. Ni akavuyo bose, ni akavuyo. Mujyemo umwe kuri umwe, nta kavuyo. Jyamo wowe, ugabanye ubusinzi wowe, nta kavuyo kakiri na gatoya, jyamo wowe. Wagira ngo kakuyemo inda. Jyamo. Aho ubundi wowe, ubundi wowe Jyamo. wakamara. Duhishe nawe, jyamo ugabanye ubusinzi. Nakuntwara nk'intuza. Agashoferi gafite umunabi. Muki? Umunabi wenda kurabura mu kanya. Ufite umenye ko Jyamo. Wumva amagambo kaba kavuga. Ye ntanakwanze si ubundi woza imodoka. Abagizi badupatiye nk'abapakira ibishyimbo, nta n'ibiceri twavuganye ntaki. Ubundi mufite amafaranga mani? Uvuze ngo iki? Vuga make wa karaya, niyo utari musigara urinjira mu modoka ukaza unansakuriza. Nkoraho utananyishaye, ubundi ngo ufite amafaranga no mu pantaro wambaye. Byihorerwa icyo neruye ahangaha gitenga igifuka cy'amajyane, urabona ukuntu umeze wanuza he. Wakishyuye se igifuka cy'amajyane? Sohoka wigende. Ese shoferi, wowe wacanye imodoka ubundi tukagenda. Ese ubwo uri mu biki? Ubushinzi nabwo muva mwambabwire mwashinze imwe, nimba muzi ko mutari mu kazi, nimba uzi ko utari bugarame twese mukaduha, murumva neza, wowe ureba nk'isiha. Nyakugarama mu irimbi we, nyakugarama mu ntozi we, hano uragaramika nde wishimye? Ariko wumva wiyahuza amagambo mazima ku nta n'umubiri wifitiye, urumva uri bume neza ko mbishaka nkagutinya cyo ndakwahagiza ngeramba turanze. Umva se, mutuze mwese, ninjye bosi hano, izi ndaya zose ndazibishyurira, ariko mugabanye akavuyo. Nibyo kumva muterura mwateruye wagira ngo ni isoko. Wishyura nde kumanywa? Ushaka kubiteza zino ndazi ushobora no kugarama umuntu azirongoye. Shoferi, ntudusuzugure hano, buri wese arayihahira. Mugire vuba mwana, cyangwa ubusohoke muri ino modoka y'umuntu yigendera nawe. Ucana neza n'igifuka kimeze nk'amanywa, cana neza ku manywa. Mani, siko nasinze se? Nta bya danger mani, mutubwire ibiceri dukomeze, nta bidanje cyangwa mfite agatekerezo, ntabwo tukigurisha, nta kugurisha igitsina bro. Tugende tunywera amabiya n'ibyo mushaka turabona. Urimo satani. Usangiye nande hano urabona turi mu kigero kimwe. Ngira igiciro cy'iyo ntuza yawe ntabwo imishyikirano hano. Ntiwantuza uraba utagira n'inyara turagira irongora nta n'isoni. Ntuzi no gufata ku mwana warangiza ngo ntibakubwire intuzi. Fata ku mwana, fata. Kuko numva nawe utandukaniye n'iyo. Mbwira igiciro cy'ubwo busa bwawe ntabwo imishyikirano hano. Wowe ninde hano mureshya wowe wamugeni? Asiko numva mwatinze mu bugambo kandi umuntu ashaka kwikubitira amande. Niba udafite 100,000 nawe ukomeza kunkozaho zino kirida ngo nowosha bwawe. Washyana kwabyuka tugakorera imbere reba ukuntu wabaye. Ndimo amacumu. Uvuze ngo iki washyaniwe? Si ubwo busa bwawe wampaye. Reba sabwe mu bitinda mwebwe ngiye nyiherangara. Wicyo ugahabwa ivu n'uburozi wanga ngwicyo wanyishyuye njyewe. Wanyishyuye. He, kubona mujyana ubwo busa bwanyu. Ibyo bijyasa amafaranga umuntu abaha. Uri kunjyana he? Njye nakumena umutwe. Ubwo muri Hano nta mikino ihari mani. Ahubwo ahereye busakuza. Ubundi wagashinze ubu ufite umugongo wowe. Ubwira ibiciro vuba mugire vuba vuba. Karako kandi. Kandi shaka wowe ushobora kuba waryoshye intuzi. Ngwino nkubwire nawe. Niba utemera 5,000 mfashe imodoka igenda. Ujye umbwira ngo ufata. Ahubwo uyu nguyu ngenda amuha 2. Nabona kurengereza 2. Jesus. N'ubwo urimo uragura wagiye gura amashuri akubwira igisagara. Ikokireba. Aha. Ni ubunyobwa uri kugura cyangwa niko gaciro uhaye impuza yawe? Ubona iyo tayo yameze nk'imusigaye se wayarenze. Wewe. Niba utemera 5 mvira mu modoka. Imodoka nirongora. Akababwiza ukubite n'uyu ukuntu umukobwa ateye nk'imirimbiri ngera mu igihumbi cyonyine. Ntabwo nayarenza kabisa. Uteye nabi. Ariko wandaye wembi ko numva usakuza ubundi we bite byawe utuntu nkamwe ntabwo tuba tunanya. Kanyara uhenereje we. Jesus. Mbese rero yaheri tukiri umwana w'umukobwa. We. Mbese sheri we nanga hirata. Data we ndabona washobora no kugarama kakazamuka kakagarika we nagutimbura shaho. Uzi uko ibintu bimeze mwese. Hanze. Kirakuzura ngeze. Nongere kuvuga mwese mugihe. Kirakuzura. Mwese. Ntabwo bishoboka. Sohoka shamba garanye ubugambo wowe. Nta kintu ujya Urarwanyije. Wandaya wewe. Aya masaha y'abavuye mu diaspora bamaze kumereza amafaranga. Ko mutavamo vipi? Sohoka shaka bari. Reka nkubwire. Vamo. Reka nkubwire. Vamo make y'ikivamo. Ntabwo Twajya mu ngumi iragupika. Bagukubitana n'imodoka. Muzamenyera jena mukali. Murakurikira mu mujyi w'i Kigali. Ukuntu tuvanye mu modoka iyi nzoga ni iya Iyi ngorofani. Ariko Mushaka si ujye umwe urumugero ukeya mu nakure hari umugero urimo. Ande. Ubwira abagashoferi utuye ngo nakwihoreye. Geramba ndakubitana baranzi. Ushaka kutwajya muri komba. Naguhana bagasorewe. Nanyanduje gusa mujye muba abakene. Bosi, Vamo uracyari aho. Vamo uracyari aho ngaho. Vamo. Vamo shaka. Vamo. Ramudoka. Boys rata ndaguhera make. Inna lillahi. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.